Data uri mu ijuru, bana natwe muri iki cyigisho cy'igicamunsi cy'imbaraga. Niryo sengesho ryacu mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nabashuhuje mwese kuri Save to Serve hirya no hino ku isi ku batubonye bwa mbere. Murakaza neza kuri iki cyigisho cy'igicamunsi cy'imbaraga. Iki ni icyigisho kidukangura mu rugendo rwacu rw'ibyamwuka. Ubakira ni njyewe Henriques. Kuri wa gatatu tariki 15 z'ukwa 11. Murakaza neza mwese, murakaza neza muri iki cyigisho cyacu cy'igicamunsi cy'imbaraga. Ejo hashize nagaragaje yuko dufite ibice byinshi n'amaseri. Uyu munsi rero ugiye kuba ari igice cya kabiri. Kandi iki ngiki kiratugaragariza amabwiriza y'igitugu ari kugenda ashyirwaho n'ubupapa kandi ari ibinyoma. Bavuze yuko bagiye gukora irangamuntu Ikoranabuhanga, kandi iyo rangamuntu ikazashyirwa mu mibiri y'abantu kandi ikazagitwarwa munsi y'uruhu rw'umuntu. Uyu munsi rero ahangaha ngiye nka Henriques niho nshushanya umurongo wanjye, kandi nk'uko nabivuze mbere navuze yuko ikimenyetso cy'inyamaswa ari ukuramya ku cyumweru nk'itegeko. Ariko hari andi mabwiriza y'igitugu ari gukorwa kandi akaba akeneye gukorerwa mu mubiri w'umuntu. Batangiye rero kudufata nk'imfungwa ndetse nk'imbata ndetse nk'inyamaswa nk'uko nabivuze mbere, bibi cyane ndetse kuruta inyamaswa. Abantu benshi uyu munsi bari gufata inyamaswa kuruta uko bafata abana b'abantu. None uyu munsi ngiye kubereka uburyo bagiye gushyira buto yica mu modoka z'abantu, kandi ibi nibyo bigiye kuba bihura neza n'irangamuntu Ikoranabuhanga, ariyo Central Bank Digital Currency. Muri kubona nshuti, nimba mumva neza umurimo w'umurinzi, ubu ukwiriye kumva neza ibyaduka biri kuba muri iyi minsi biri kuzuza ubuhanuzi bwa Bibiliya. Dukwiriye kumenya tudashidikanya ko duhagaze mu mwanya wacu neza, kandi tukamenya neza yuko hari abantu benshi bafite ibibazo, ariko ibyo bibazo bikaba bifitiwe ibisubizo mu ijambo ry'Imana, bitewe n'uko Imana iri gushaka gukura abantu bayo mu isi kandi ikaba ishaka kubakura muri Babuloni. Reka rero dusuzume ukuri, kuko Satani ndetse n'abakozi be nabo bari ku murimo wabo. Bibiliya itubwira yuko umugambi wa Yesu Kristo ari ukutubohora no kutubatura, ntabwo ari ukutubata. Yohana igice cya 8:16 aravuga ngo ni ukutubatura mu cyaha. Abaroma igice cya 6:18 kudukura muri Babuloni. Ibyahishuwe igice cya 18:4. None umugambi wa Satani wo ni uwuhe? Umugambi wa Satani ni ukutugira imbata no kutugira imfungwa. Buri munsi tuzajya twiga ikintu gishyashya. Igihe cyose tuzajya twiga icyigisho cy'igicamunsi cy'imbaraga, tuzajya dusuzuma ibintu bishyashya. Yesaya igice cya 14, Bibiliya ivuga ko Lusiferi ari we wahindutse Satani. Umurongo wa 12 n'uwa 17 hagaragaza uburyo Satani yaguye akamanurwa mu ijuru agahinduka Lusiferi. None umugambi wa Lusiferi ni uwuhe? Umurongo wa 16 n'uwa 17, abazakubona bose Satani bazakwitegereza cyane, bagutekerezeho bati, uyu niwe wahindishaga isi umushyitsi, akanyeganyeza ubwami, agahindura isi ubutayu, asenya imidugudu yo muri yo, ntarekure abanyagano ngo basubire iwabo. None umugambi wa Satani ni uwuhe? Ni uguhindura abantu imfungwa, kutugira abacakara no guhanagura umudendezo wacu, kandi akiha kuramywa ko ari gukwiriye Yesu Kristo wenyine. Kandi uyu niwe uvuga yihishe inyuma y'ubucuruzi bwose bw'abacakara, ni Papa. Ibyo ngibyo bishyire mu bwonko bwawe. None ni gutagiye gushyira abantu bose mu bubata nshuti, mwibuke kubera iyihe mpamvu? Bazagenzura ikintu cyose cyo mu isi, kandi bagenzura umuntu wese wo mu isi. Kandi muri iki gihe cy'ubucakara nicyo vuba kigiye kuba,
gisa neza nk'ibyabaye mu minsi ya Egiputa mu itangira igice cya 47 ndetse n'igice cya 47. Ibi nabikozeho mu gice cya mbere ejo hashize, kandi hari abantu hano bagiye kutwihera ibisobanuro byinshi, abakongre ndetse n'abaminisitiri ndetse n'abaperezida bose bari guhuza muri uyu mugambi. Biri hariya nshuti, biri hariya ejo nabivuzeho, nta mwanya dufite wo kubitakazaho. Biraje nta mwanya mfite wo kubicuranga. Reka dukomeze. Bagiye gukontora no kugenzura ahantu ibiribwa byose bituruka, kandi igihe cyose bari gukontorora ibiribwa baraba bari gukontorora n'amafaranga, kandi nta muntu n'umwe uragira ubushobozi bwo gukoresha amafaranga. Kandi bo bavuze ko iyo uri kugenzura ibiribwa uba uri kugenzura isi yose. Nta mwanya dufite. Biri hariya nshuti. Mbese igihe ni ryari? Ni none. Ni iki gihe tukwiriye kwitegura. Murabyumva nshuti? Bari kugenzura amafaranga, kandi nyuma y'ibyo bigiye guhita bihinduka ihungabana ry'ubukungu. Amafaranga ntaraba agikora mu gihugu, kandi abantu bahita bahinduka udupupe twa guverinoma. Barahinduka bagurishe imibiri yabo kuri leta, nk'uko byari biri mu gice cya 47 cy'itangiriro. Vuba cyane niko bigiye kuba, kandi vuba birahita bihinduka ibyahishu igice cya 18. Ngibiriya nshuti ngibiri hariya. Murakaza neza muri 2030 aho uzabaho nta kintu ufite. Kandi Bibiliya yo ivuga yuko bimuye abantu babakura mu cyaro babajyana mu miji. Ngibiriya nshuti, kugira ngo bashyire abantu mu bubata. Ngibiriya hariya nshuti, ngaho nimurebe. Mbese niki bakorera imfungwa? Mbese niki bakorera abacakara? Ni ukubagenzura no kubakoresha ubucakara. Mbese niki bagiye gukorera abantu muri iyi minsi iheruka? Nta kindi bagiye kubakorera, ni uko bagiye kubashyira mu bubata. Bazakoresha ibikoresho by'ikoranabuhanga kugira ngo batugenzure. Mbese turi inyamaswa? Mbese niki bakoreye inyamaswa? Ni ukuzishyiraho ibyapa no kuzishyiraho ibiziranga. None n'abantu nabo muri iyi minsi y'imperuka ni iki bagiye kubakorera? Ngibiriya hariya nshuti, ngibiriya. Ibi ngibi vuba ni uguteza imbere ibigo by'ikoranabuhanga. Kandi ibi ngibi, iyi foto itwereka neza uburyo utazagira ikintu ubasha gukora mu muryango w'abantu keretse gusa ufite irangamuntu koranabuhanga. Kandi irangamuntu koranabuhanga igomba gushyirwa mu mibiri y'abantu. Ngibiriya. Mbese muri kubibona neza? Ntabwo ibi bintu uzigera ubigiraho uruhare keretse gusa. Ibi bintu ntabwo uzigera ubasha kubigiraho uburenganzira. Serivisi, ibicuruzwa ndetse no kurangura mu muryango w'abantu keretse gusa ufite irangamuntu y'ikoranabuhanga, kandi iyo ngiyo igashyirwa mu mubiri wanjye. Ibi nibyo naciyeho umurongo ndetse n'ejo hashize, kandi ibi ngibi bihura neza n'ikimenyetso cy'inyamaswa. Reba hariya, ntabwo umubiri ukiri uwawe. Mu Buhinde udatanze ibi bipimo by'ikoranabuhanga ntabwo ushobora guhaha. Nta nubwo niba ntabwo ubasha kubona ibyo kurya utemereye kuba igipupe cya guverinoma. Interuro ya nyuma iri kuvuga igihe bari mu myigaragambyo yo kwamagana ibi bintu nk'uko igihugu cyabo cyabigaragazaga. Abaturage bo mu Buhinde ntabwo bagifite uburenganzira, ndetse nta nubwo bemerewe kuburana ku bijyanye n'uburenganzira ko bagifite uburenganzira ku mibiri yabo. Nimwumve hariya nshuti zanjye. Sobanutse rero, amabanki yo muri buri gihugu, banki nkuru zose ziri kugerageza guteza imbere amafaranga y'ikoranabuhanga, kandi agomba gukorana na telefone. Kandi intambwe ya nyuma y'ayo mafaranga
ni akantu gatoya kangana n'uruheke rw'umuceri. Nibyo ngibyo. Ngo bigiye kuza gute? Bigiye kuza mu ntambwe, kandi intambwe ya nyuma ngo ni akantu gatoya kangana n'uruheke rw'umuceri kagomba gushyirwa mu mubiri wawe. Ngibiriya. None uriya muntu nihe yaba yakuye aya makuru? Ngibiri hariya yayakuye mu nama ishinzwe ubukungu bw'isi. Kiripe ya kabiri. None ako kantu kameze nk'uruheke rw'umuceri kazashyirwa mu irangamuntu koranabuhanga, kandi ako kantu gashobora kuba pasiporo yawe cyangwa se urufunguzo rwawe. Ngwikira ngo pasiporo cyangwa se urufunguzo rwawe. Kiripe ya gatatu. Urabona ayo niyo mabwiriza bari kudushyiraho, kandi bakatubwira yuko uzakoresha ikiganza cyawe ugashyiramo gahunda ya microchip. Ngo nikira ngo ni ukudushyiramo gahunda yo gushyiraho abaturage kugira ngo abantu bemere irangamuntu koranabuhanga kandi ishyirwe mu mubiri wabo. Mbese muribuka iki ngiki? Mbese ibi mwarabyibagiwe? Kwishyura ukoresheje ikiganza, kandi nibyo bari guprograminga. Biremeye? Ndetse niyo ugeze ku mutekano ushobora gushyiramo ikiganza gusa. Ndetse ushobora no kwishyura ibiryo byose uhashye ukoresheje ikiganza gusa. Ushyiramo ikiganza ukinjira, birahagije. None iyi imprint niyo izajya utuma wishyura. None ibintu bishobora kuza, ushobora gutakaza irangamuntu yawe cyangwa se ukayanga, ariko bizaba ari byiza wenda nk'igihe wataye irangamuntu yawe. Kandi mbega bazavuga ngo hari abantu bamwe batagira ukuboko bitewe n'ingorane bahuye nazo muri ubu buzima. Wenda bahuye n'impanuka, none aba bantu bo bizagenda gute? Iyi rangamuntu cyangwa se akandi ka microchip gashobora kujya mu mutwe cyangwa mu kiganza. Mbese ariko abo bantu badafite amaboko bafite umutwe. Twumve. Ariko ni intambwe kugira ngo buri muntu wese ahabwe amahirwe hakurikije uko ameze. Akwiriye gushyirwamo kano kantu. Niyo mpamvu rero dukeneye ngo ni gute bagiye gushyira abantu bose mu bubata, ngo ni ugukora icyo bise UBI bashingiye ku byo umuntu yinjiza by'ibanze, kandi abantu bose kugira ngo bajye muri ubwo bubata bakwiriye kuba bafite ibyo bakeneye kuri leta, cyane cyane amafaranga ndetse n'ibiryo, kandi abantu bazajya bajya kuri leta kugira ngo babone ibyo bakeneye. None iyi gahunda ya UBI ni irangamuntu koranabuhanga, amafaranga yitwa CBDC. Ibi ngibyo nibyo byose bizashyirwa mu mubiri wawe. Nimba ushaka ibiryo, nimba ushaka kugenda, ibi ngibi bigomba kubanza bigashyirwa mu mubiri wawe. UBI. Komeza. Hari ikintu gitangaje cyane ku bijyanye n'ibyo abantu wenda binjiza ku giti cyabo. Umuntu wese cyangwa se abaturage bose muri rusange uburyo bashobora gukoresha bishyura. Ariko kuva muri 2015 uyu mushinga warateguwe neza cyane, wenda ababilionere ndetse nk'umuryango ushinzwe ubukungu bw'isi batangiye kugaragaza yuko dufite tekinoloji microchip. Muri kubona nshuti, uyu mwanya bagiye gukomeza batubeshya yuko impamvu batabikoze kwari ukubera ko irangamuntu koranabuhanga yari itarahaboneka. Komeza urebe hariya nshuti, ngibi hariya UBI nibyo bari kwamamaza, nibyo bari gushyira imbere, ndetse n'abana batoya bari kutugira abacakara, bari kudufata nk'aho turi imfungwa. Reka dukomeze. Clochard yavuze yuko aka kantu kagomba gushyirwa mu bwenge. Bavuze yuko bagomba kumenya ibitekerezo byawe.
reba hariya reka twumve. Mbese watwereka mu myaka 10 ukuntu bizaba bimeze? Ngo ryari mu myaka 10 byose biri guhura na agenda ya 2030. Reka dukomeze, niki kigiye kuza? Ariko mbese watwereka uburyo ki mu myaka 10 ibintu bizaba bimeze, abantu bafite microchip implant mu mibiri yabo? Njyewe nahita mbisobanura nimba ari mwebwe, kubera ko mwese muzaba mufite microchip mu mibiri yanyu. Arakomeje aravuga ati nkaho ari mwebwe, nkaho ari abajyanama, nkaho mwese mugomba kuba muzifite. Kandi iyi ngiyi nizagitwereka uburyo ubwenge bwawe buri gukora, ubwonko bwawe buri gukora. Ngo iki? Ngo kumenya ubwonko bw'umuntu, ngo nibyo bagiye gukora. Mbese ibi ngibi si byo Satani ahora agerageza gukora? Bizajya bitwereka uburyo cy'ubwonko bwawe buri gukora, kandi bitwereke n'uburyo abantu bakira ibintu. Mbese wowe watubwira uburyo ibyo bintu byahuzwa? Ndatekereza mbese ni icyo akerewe kuvuga atinze ari gutekereza. Biraje ngibiri yakomeza urebe. None rero turabizi neza ko 2017 Bill Gates yavuze yuko ari igitekerezo cyiza dushingiye ku buryo abantu bakenera by'ibanze, ariko twakererewe kuyikoresha kubera yuko hari ikintu kimwe cyaburaga. Icyaburaga ni irangamuntu koranabuhanga. Kandi iki ngiki nicyo COVID yari yaje kudufasha kugira ngo irangamuntu itangire gukoreshwa. None ngo nuhe muryango wera ngo w'ubumwe bw'Uburayi, ngo niki uwo muryango uri gukora? Ni irangamuntu koranabuhanga. Iyi niyo gahunda yabo bw'ibiriya. Kandi igitego kigomba kugerwaho muri 2030. Ngibiri hariya nshuti, bazagenda bakora ibyorezo, bakora amakuba, kandi igitego cya mbere bagomba kugeraho ni irangamuntu koranabuhanga. Nshuti zanjye, imyaka 7 yo gushyiramo umuvuduko, kandi 2023 ni umwaka wa mbere. Nta kintu na kimwe bazahagarika. None tukomeze turebe. Uyu ni umuterankunga w'umuryango w'ubukungu bw'isi. Yavuze yuko iyi rangamuntu igomba gutwarwa mu mubiri w'abantu, munsi y'uruhu rw'abantu, atari hejuru ahubwo mu ruhu nk'imbere. Mu minsi yashize kugenzura byari biri hejuru y'uruhu, ariko noneho bigiye gushyirwa munsi y'uruhu. Leta ishaka kumenya aho abantu bagiye, ndetse ishaka kumenya ibintu byinshi, ikamenya ibiri mu ruhu rwacu n'ibiri kuberayo, ikamenya ndetse n'uko umutima wacu utera. Uyu mwanya abantu bari kugira imbaraga nyinshi, ikiremwa muntu kiri kugira imbaraga nyinshi, kandi ikiremwa muntu kiri kugira imbaraga nk'iz'Imana. Kandi mu kuri turi guhindura ikiremwa muntu kugira ngo gihindukire kigere ku Mana. None uyu munsi bihaye ubushobozi bw'ibikorwa bitatu Imana ishoboye: omnipotent, omnipresent na omniscient. Omnipotent bivuze ko Imana ari ifite imbaraga zo kugenzura abantu. Omnipresent bivuze ko Imana ariyo ibera hose icyarimwe, ikamenya aho uri n'aho ujya. None icya gatatu, nabo bari gushaka kumenya ibyo uri gukora, naho ugiye, ndetse n'ibyo uri gukora. None abantu bashaka gukomeza gukoresha ibikoresho bya Satani, kandi ibi ngibi nibyo biyobora abantu ku kimenyetso cy'inyamaswa. None nibijyanye n'iyobokamana byacu nta nubwo tukibibarwaho, bo ubwabo barakangutse. Mbese twebwe bimeze bite, twebwe n'abantu bacu? Gahunda isanzwe yo kugenzura yari iri hejuru y'uruhu, ariko ubu none igomba gushyirwa mu ruhu. Gishe kadukomeze hariya. Mbese watubwira buryo ki impamvu abantu batari kumva no kureba ibiri kuba?
byibuze ngo banareba n'ibyo Bibiliya yagaragaje mu gice cya 13. Mu by'ukuri icyo gice abantu bakeneye kugisoma noneho uyu munsi ndetse aka kanya, bitewe n'uko ibi ngibi nibyo bagiye gukora kugira ngo bahagarike buri muntu wese kugura no kugurisha, kandi ibi bintu biraza kuba ari ubusazi cyane, kandi abantu hirya no hino baraza kuba bafite ubwoba, kandi baraza guhagarika ibyo bakenera byose by'ibanze, kuko abantu barabona ibintu bidasanzwe byinshi, kandi turimo turabona ibintu by'ibizira biri kugenda bituzira. Kandi impamvu abantu bakwiriye kumva ibi bintu birahagije, inshuti, birahagije. Ibi ngibi twabikozeho ubushize, reka dukomeze. Abantu batangiye gukanguka. Mbese Federal Reserve yakoze ibi ngibi mu kwezi gushize, kandi ivuga yuko amadolari y'Amerika akwiriye guhindurwa agashyirwa mu buryo bw'ikoranabuhanga, kandi natwe twese bari kutujyana muri icyo cyerekezo. Mbese abantu uri kubona badatangiye kugirwa nk'inyamaswa mu bubata, ariko njyewe uburyo mbyemeza, nemeza neza yuko iyi ari ibyahanuwe bya Bibiliya byanditswe mu gice cya 13 cy'Ibyahishuwe umurongo wa 16 na 17. Havuga ngo itera bose gushyirwaho ikimenyetso mu ruhanga rw'iburyo cyangwa mu kiganza, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura, gutunda cyangwa kugurisha keretse afite icyo kimenyetso. Kandi nemeza yuko aya mafaranga ya digital currency ari yagiye gukoreshwa kugira ngo bagenzura ibyo bintu. None nshuti, abandi bantu nabo batangiye kumera nk'umuntu uri mu mwijima uri gushaka ahantu itara ricanirwa. None iyo umuntu ameze gutyo yabuze aho acanira itara, abantu muri uyu mwijima batangiye gukanguka, bari gukanguka babaza aho itara ricanirwa. Niyo mpamvu dukeneye guhagarara mu mwanya wacu neza. Reka dukomeze. Hari ibi ngibi nzabikoraho ku isabato iri imbere. Reka twumve. Satani ashaka kutugira ate? Ashaka kuduhindura imbata, ashaka kuduhindura abacakara, ashaka kudushyira muri prison. Ngibi iriya nshuti, ashaka kutugira abacakara ndetse no kudushyira muri prison. Kandi yaba ingo zacu, yaba imodoka zacu, yaba n'imiryango tubamo, ashaka kutugira abantu b'abacakara, adushyize mu nkambi z'abacakara. Satani ashaka kutugira imfungwa. Ngibiri hariya ngibyo. Kandi ukuri nuko systeme yose y'amafaranga igiye kubiri kugenzurwa, kandi ibi ni ibintu biri kugenda bituzenguruka, cyane cyane nk'amafaranga y'ikoranabuhanga niyo agiye gukoreshwa, ndetse n'irangamuntu ikoranabuhanga, kandi ibi nibyo bagiye gukoresha kugira ngo bakuremo amafaranga. Mwibuke, ibi nibyo bagiye gukora 2026 mu modoka. Bagiye gushyiramo switch yo gukanda kugira ngo yice. Umva, ibinyamakuru byanditse bitangaza ikintu gikomeye kigiye kuba mu ngoma ya Biden, yuko muri buri modoka yose hakwiriye gushyirwamo akuma kica. Ati nibyo koko, bavuze ko biraba birinzwe, ariko ko igihe umushoferi aba atwaye imodoka ariko akaba anyuranya n'amabwiriza ya leta, cyangwa se atumvikana n'ibyo leta ivuga, ko hazajya habaho kumugenzura. None umudepite ngo yananiwe gusobanura ibijyanye n'amafaranga agiye gutangwa kuri iyi switch. None agiye kudusobanura ngo kubijyanye n'iyi switch n'amafaranga agiye kuyitangwaho. Byo yabisobanuye mu ijoro ryakeye, ngaho nimurebe. Ni ibintu bikomeye cyane, kandi byumvikane neza, kubera ko tugiye kugera ku ikoranabuhanga rikomeye cyane. Iyi switch yica izajya idufasha mu bucamanza no mu burenganzira bwacu bw'ibanze, ndetse no kuvumbura abicanyi, ndetse no kugenda twumva turaba umudendezo. None ibi bintu bari gukora, bari kutubwira ko 2029 ibintu bigomba kuzaba byararangiye. None ko izi kiri switch zikwiye gushyirwa mu modoka zose muri hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ngo ibintu by'iminyenga, ngo iki? Ntabwo bagikeneye yuko dukora ingendo. Kandi
kuri njyewe reka ntange igitekerezo cyanjye. Igisubizo ni ikihe? Nimba ugiye kugura imodoka, ugura imodoka ya kera, n'ugura imodoka yo mu 2023, ahubwo ugura imodoka yo mu 1993, kubera ko igihe kigiye kuza muhinduka abakabya, nimuhinduke abafana. Ariko igihe kigiye kuza ubwo abantu barajugunya amamodoka yabo ya smart, kandi icyo gihe cyatugezeho. Nimugire ubwaka, kandi njye nanga ubufana, ahubwo reka twumve. Njye rero iyi niyo mpamvu nikundira kwigurira imodoka zo mu 1973. Kubera none se nukubera iki bari kurwanya abantu ko bakora ingendo? Bakanga yuko abantu bateranira hamwe, bakanga yuko abantu bigira mu tugoroba. Mbese nukubera iki bari kwima abantu umudendezo? Nibuke kugenzura abantu. Mutekereze, ntabwo kugenzura abantu bikwiriye kubera hanze, ahubwo noneho bikwiriye no kubera mu rugo iwawe, ndetse no mu mubiri wawe, ndetse no mu ruhu rwawe, ndetse no mu bwonko bwawe. Kugenzura no kugukontorora ndetse byageze no mu modoka yawe. None rero bari kuvuga ngo dukeneye kumenya n'uburyo uhumeka, ndetse tukabisuzumira mu modoka yawe, ndetse tukamenya n'amaso yawe igihe utwaye. Reka twumve hariya. Iki ni igitekerezo giteye ubwoba, kandi ngo bakeneye no kumenya uko umuntu ahumeka. Ibi ni ibintu bikomeye cyane. Iyi nzira iri kutujyana ahantu habi. Wenda hari bashaka kumenya nimba umuntu ari guhumeka nabi, wenda nk'igihe yaba yasinze. Birahagije nshuti. None iyi kill switch bagiye gushyira mu modoka niyo igomba kubafasha kugenzura, nta mikino irimo. Umva, iyi modoka rero zigiye gushyirwamo icyuma gishyirwamo cyitwa kill switch, cyangwa se buto yica, kandi imodoka yose nshyashya igomba gusohoka irimo akakuma. Kandi iyi ni izajya idufasha kumenya ninde ukomanze hanze, idufashe kumenya n'ibikorwa remezo, uburyo nimba hari umuntu uri kubyangiza. Kandi ibi ngibi ntabwo ari imikino. Bakomeje, mbese ninde uri inyuma y'ibi bintu? Babuloni niyo iri kumenya ibi bintu, kubera ko ibintu byose bihura na Babuloni. Kandi bantu b'Imana, nimuhagarare mu myanya yanyu, kandi muhagarare mushikamye, kubera yuko bagiye kujya bamenya n'ikiganiro cyawe kiri kubera hagati mu modoka yawe, ndetse no kuri telefoni yawe. Nta mikino. Banyuze iruhande rw'inzu ndetse no kuri Sena, kandi ibyo ngibyo nabikozeho video nayishyizeho hariya mu byiswe section ya 24-20. Ibi ngibi bari gukora bagatanga itariki ntarengwa, nibyo bizajya bidufasha kumenya ikiganiro kiri kubera mu modoka yawe n'icyo uri gukoramo. Nta mikino. Umenye neza, bajye banamenya neza yuko nimba wagize ijoro ryiza, kubera ko bazajya bareba amaso yawe, kandi bamenye n'abashoferi n'abatwaye. Muri kubona biraje vuba cyane, kandi ibi ngibi nibyo bizajya bitumenyesha nimba umushoferi yasinze, kandi ibi ngibi nibyo bizajya bitumenyesha abantu bagomera amabwiriza ya leta. Byose ni ukugenzura, mbese twabaye inyamaswa. Umva indi video. Harimo abantu bazajya bavuga ngo ibi ngibi ngo ntabwo ari ibintu bikomeye, ahubwo ngo ni ukumenya nimba wasinze gusa. Ahubwo iyi device izajya idufasha kumenya amaso yawe uko ameze, nimba wasinze cyangwa utasinze, kandi biduheshe n'uburenganzira bwo kumenya nimba imodoka yawe yarahinduwe, yarashyizemo akakuma cyangwa katarimo. Kandi ikibazo kiri muri byo nuko bizajya binatumenyesha nimba hari umuntu utwaye mu rugo iwawe wasinze cyane.
none ngo niki nimba umuntu atwaye wenda ari kugenda adigadiga, iyo umuntu ari kugenda bashobora guhita bazimya imodoka yawe igihe uri kugenda udigadiga mu muhanda. Reka dukomeze na video ikurikiyeho. Iki nicyo kintu cya nyuma, nimba mu modoka yawe hari kuberamo ikiganiro cyangwa se uri mu modoka wenyine, cyangwa se uri mu buryo uri mu mwanya utari mwiza wumva utameze neza, nimba ugikeneye umudendezo rero ntabwo ibi ngibi ushobora kubibona. Reka dukomeze, nta mwanya dufite wo gutakaza. Nimwumve biriya nshuti, nabigezeho ariko ntabwo abantu bankunze. Covid ndetse n'ibindi byorezo byakozwe na leta kugira ngo haboneke igisubizo cyo kugira ngo abaturage batange uburenganzira ku mibiri yabo. None bakoze ibyorezo kugira ngo tubahe imbaraga n'uburenganzira ku mibiri yacu, ngo nta kugenda, nta burenganzira, ngo ni impuhwe badufitiye. Nabigezeho ariko ntabwo nakunzwe. Covid ndetse n'ibindi byorezo byakozwe na leta kugira ngo dutange igisubizo cyo kugira ngo leta igire imbaraga ku mibiri y'abaturage, kandi leta ivuga ko abantu bari kwirwanya, ariko bafashe buri muntu wese bamushyira mu rugo, ariko bifuza gukurikirana ahari, kandi uyu muntu wanze kuguma mu rugo niwe wiswe umuntu utera ibyorezo, kandi yarahanwe. Mbese murabizi, ntacyo nongeraho. Reka dukomeze. Kubera yuko abantu bavuga ibi bintu bakomeza kutwita abantu bavuga amakuru adafitiwe gihamya. Ariko se wowe ubyumva? Ndabyumva. Ubu buryo bakoze bwo gutwara imodoka njye nemera ko ari uburyo bw'ikoranabuhanga leta yashyizeho kubera ko itagikeneye yuko dutwara imodoka. Nshuti, mbese nimba tutari kubona ibi bintu, turacyashaka kuba mu ngo zacu z'ikoranabuhanga, turacyatwara imodoka zacu z'ikoranabuhanga, igihe cy'amakuba kiri kutugeraho, ikimenyetso cy'inyamaswa nacyo kiri kuza, none n'uyu munsi turacyashaka kwibera muri ibyo, mu gihe Imana iduhaye amahirwe. Ariko nk'uko byagendekeye abana ba Loti, bagumye mu mujyi uzira. None natwe ntidushaka gusiga ingo zacu, ariko igihe kimwe, igihe tuzaba dushaka kuhasohoka, urugi ruzajya rwifunga. Mu nzu yawe nziza hagiye guhinduka muri prison, kubera yuko bari kutuyobora nk'uko bayobora inyamaswa. Igihe uzajya ufunguye imodoka yawe utangiye gutwara, bazajya bigiza abantu bashobora kugenzura buri kimwe cyose, kandi n'igihe uzaba utangiye gutwara bazajya bayizimiriza igihe bashakiye. None wambaza ngo ni gute bizagenda pastor? Reba hariya. Mushyiremo sinyare ituma agenda buhoro. Yeee! Tugaruye imodoka yacu. Aba basore ni babi cyane. Nshuti, nk'umuntu, nk'umuryango, ni inshuro zingahe mufata imodoka yanyu? Nimba ari rimwe, kabiri, cyangwa gatatu, cyangwa kane, izo nshuro zose mu minsi 365 mu mwaka bashobora kugenzura iyi modoka yawe utabahaye uburenganzira. Kanguke nshuti, nimba wumva neza igitego cya nyuma kigomba gutsindwa, ubu uri kumva neza ibyaduka biri kugenda bibaho muri iyi minsi ndetse naho bigeze. Mbese ubu turi inyamaswa? Nahoze ntwaye hano muri iyi mihanda yo mu cyaro, abantu bagiye bafite inzuri. Ni iki bashyira rero ku nzuri zabo kugira ngo barinde amatungo yabo? Bakora inzitiro. Inzitiro zimwe ziba zikozwe n'ibiti ndetse n'imigozi. Muri iyo migozi haba harimo amashanyarazi, kandi iyo hagize ikintu gikora kuri urwo ruzitiro gihura n'ikibazo. Mu birebe hari uko biba bimeze.
mbese ubu twabaye inyamaswa ra? Ni igihe cyo kwitegura dushyira imfunguzo eshanu zo kurokoka mu bikorwa. Gutura mu cyaro, urwa mbere guhinduka kuzuye k'umutima, gutura mu cyaro, ibiryo, amazi utagura. Urwa kane kuba wihagije kuri byose, utibanda kuri systeme, utishingikirije kuri systeme. Nimukunde iyi video kandi muyisangize bagenzi banyu. Urwa gatanu gusubira muri gahunda yo kuguranisha ufasha bagenzi bawe. Reka dusome hano umwuka w'ubuhanuzi igihe kigiye kuza. Ariko vuba aha mu gihugu hazaba imivurungano ikomeye ku buryo abashaka kuva mu mijyi bose batazigera babona uburyo bwo kuyisohokamo. Nk'uko mubibonye mu mwanya muto ushize, bagiye gushyiraho inzitiro ku buryo nta muntu n'umwe uzasohoka mu mujyi. Iki ni cyo gihe. Igihe kirimo kirarangira. Reka mbahe irindi jambo rimwe rya nyuma. Nimba uri gutsindwa no gupanga, uri gupanga gutsindwa. Reka ndekera aho ngaho nshuti. Kubw'ubuntu bw'Imana nzabonana namwe ejo saa sita zuzuye ku kindi cyigisho cy'igicamunsi cy'imbaraga. Nimukunde iyi video, nimurangiza muyisangize na bagenzi banyu kugira ngo abantu bakanguke mbere y'uko ejo bizaba byatinze, kugira ngo abantu babaturwe n'ukuri kandi bumve neza ibyaduka biri kuza muri iyi minsi, kuko vuba cyane turongera tukagaruka ku rubuga rwacu dusanzwe dukoresha. Kandi reka dushake kwizera none aha ngaha. Uwiteka agiye kugaruka kandi ubu protestani burakomeje.